Blog Talk Radio. radishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira i Washington DC. Dufite saa 9 z'amanywa i Washington DC n'umunota umwe, na saa 3 z'ijoro n'umunota umwe isaha z'i Kigali mu Rwanda, i Buruseli mu Bubiligi na Paris mu Bufaransa, tukajya na saa 4 z'ijoro n'umunota umwe isaha z'i Helsinki muri Finland, na saa 2 z'ijoro n'umunota umwe isaha z'i London mu Bwongereza. Turi kwa gatandatu tariki ya 2 Kanama ukwezi kwa 8 umwaka wa 2020. Tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye inyito Sederi Ntutsi irakataje muri FRDMI. Muri kino kiganiro muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe wakibateguriye, nkaba mbanje kubasuhuza mbifuriza gukomeza gutsinda icyorezo cya COVID-19, icyorezo kiyongera ku cyorezo cya FRDMI Kagame. Muri kumwe kandi n'abatumirwa batatu aribo bwana Gustave Mbonyumutwa, aribo bwana Gustave Mbonyumutwa, Sixbert Musangamfura na Jonathan Musonera. Nagira ngo nsabe studio gufungura mikoro kugira ngo abo batumirwa bose tubashe kumva ko bahageze, noneho basuhuze abariho batwumva bakunze baradishakwe n'abandi bose batwumva, noneho tubone gutangira ikiganiro. Muri studio mwadufungura mikoro. Joseph, muranyumva neza? Ndakumva neza Sixbert. Urakomeye. Ndagira ngo usuhuze abumva radio Ishakwe, ndagira ngo suhuze kandi bagenzi bacu duhurira muri iki kiganiro. Ndavuga bwana Jonathan Musonera, nkavuga na Gustave Mbonyumutwa. Nuko mbonye yari yinjiye muri studio ariko avuyemo, sinzi ikibazo agize cya tekiniki, buri arongera agaruke. Nagira ngo rero ni Gustave cyangwa ni Musonera? Ni Gustave aragarutse, ndabona. Reka mufungure mikoro, ndabona agarutse muri studio. Nagira ngo rero nsuhuze nyine abo turi kumwe muri iki kiganiro. Nagira ngo nibutse abatwumva nkuko wari umaze kubisobanura ko turi kumwe na bwana Gustave Mbonyumutwa na bwana Jonathan Musonera, nawe bwana Joseph Ngarambe. Ubwo ngusubije mikoro rero. Ndagushimiye cyane kandi muri studio aho ngaho ndabashimiye kubona mufunguye mikoro. Nagira ngo bwana Gustave Mbonyumutwa, niba uriho twumva ufate mikoro noneho usuhuze inshuti ziro zitwumva n'abandi bose bumva radio Itahuka. Yaba ko radio Ishakwe mwumva bari nayo ihari yacu radio Itahuka kera. Gustave Mbonyumutwa, ndabona mikoro yifunguye ariko ntabwo ndiho mwumva. Aje gukanda rimwe niba yenda. Yego, wamubwiye niba ariho twumva na kande rimwe kugira ngo abashe kwinjira muri studio. Ariko ndabona ari muri studio, yenda wabahaye Jonathan Musonera twumva niba muri studio arimo neza. Yego, Jonathan wo uriho twumva? Ndabumva neza. Muranyumva namwe? Turakumva neza cyane. Murakoze. Reka mbashimire abateguye iki kiganiro, bwana Joseph Ngarambe na nawe Sixbert Musangamfura. Shimire na Gustave wije kudufasha muri iki kiganiro. Shimire n'abakunzi bacu batari baherutse kumva amajwi yacu kubera
ibibazo bimwe na bimwe twari dufite muri ibi bihe bitoroshye. Nkaba rero ndareka abakunzi bacu kugira ngo dufatanye muri iki kiganiro, kandi imigisha y'Imana ibane namwe muri iki kiganiro. Murakoze. urakoze cyane Jonathan, wakoze cyane nawe 6B. nagira ngo urebe neza niba Gustave Mbonyumutwa nawe yageze muri studio, niba nako wambwiye ko yahageze, ariko reba neza niba byatunganye, niba ariho babasha kutuvugisha. Arahari, mikoro ye irafunguye, ahubwo ndabona sinzi impamvu, niba ariho avuga sinzi impamvu tutamwumva, ariko mikoro ye irafunguye kandi ari muri studio. Bwana Gustave Mbonyumutwa, uratwumva? ashobora kuba afite ikibazo cya tekinike, buriya turakomeza turebe ko kiza gutungana. yareba arebe niba atishyize muri mute, kuko hari igihe umuntu yishyira muri mute akibagirwa. arebe niba atishyize muri mute, ubwo wenda ariho aratwumva. arebe niba atishyize muri mute, kandi mu gihe turiho dutangira ikiganiro, wenda nawe waba ugerageza kumuhamagara, wenda ukareba niba afite ikibazo, ukaba wamusobanurira kugira ngo abashe kugera muri studio. nk'uko natangiye mbivuga, ikiganiro cyacu twagihaye ino nyito Sederi Ntutsi irakataje muri FPRDMI. ingoma zo mu Rwanda uko zagiye zisimburana zagaragaje kudafata isomo ku mateka y'izazimanjirije. udutsiko tugize izo ngoma duhindura igihugu isibaniro ry'urwango rushingiye ku bwoko. abanyarwanda banza amahano y'utwo dutsiko bagatotezwa bikomeye ku buryo bwose, bamwe ndetse bakicwa. muri kino kiganiro turarebera hamwe ibikubiye mu itangazo jambo ASBL, umuryango jambo ASBL wasohoye tariki ya 31 Nyakanga umwaka wa 2020. itangazo rivuga ku kirego uwo muryango watanze, umuryango udakorera inyungu watanze tariki ya 29 Mutarama 2019 mu rukiko rw'ibanze i Buruseli mu Bubiligi. turanasesengura kandi bitotezwa rivugwa cyane muri kino gihe ku bantu bakurikira, aribo Aimable Karasira, Fred Barafinda Segikubo na Jean Paul Samuto. ibyo bikaba bije byiyongera ku ihotorwa rya Kizito Mihigo, ihotorwa ryo ku itariki ya 17 Gashyantare umwaka wa 2020. turagaruka kandi ku itotezwa ry'abandi banyarwanda bazize guharanira uburenganzira bwabo n'ubwo abanyarwanda muri ino myaka y'ubutegetsi bwa FPRDMI Kagame. tukaba twibaza kandi tunagerageza gutanga ibisubizo muri kino kiganiro, twibaza tugira tuti mbese aho ngaho imyifatire ya benshi mu ndatwa, muri ba elite, mu ndatwa z'abanyarwanda, muri ba elite b'abanyarwanda, mbese iyo myifatire yabo ntiyaba yorora izo ngoma z'agahotoro? kuko ingoma y'agahotoro ya FPRDMI nubwo Kagame nubwo ikataje, nubwo mu by'ukuri isumba izindi mu bubi, ariko n'izayibanjije zifite byinshi bizinengwa, by'umwihariko ingoma ya FPRD ya MNDCDR yakoze jenoside n'ubundi bwicanyi. turareba muri kino kiganiro uburyo bwakoreshwa kugira ngo tubuze Sederi Ntutsi koreka u Rwanda. hari uburyo rwose, nubwo hari muri kino gihe gucika intege kw'abantu bahanganye n'iya ngoma ya Kigali, ariko uburyo buracyahari, ndetse abari batotezwa akaba ari amahirwe tutagomba kwitesha. ntitugomba kubareka ngo nuko ngo bari mu menyo ya rubamba. tugomba kugira buri gihe icyo dukora, kandi n'iki kiganiro ubwacyo ni igikorwa, ndetse dushime n'abandi bakoze ibiganiro bamaganye ako gahotoro, ariko hakenewe ibirenze ibyo. nagira ngo rero 6B nkubaze niba wenda muri tekinike mwabashe kubona Gustave Mbonyumutwa, niba ariho anyumva akaba yanatangira mu by'ukuri asuhuza abari batwumva, anatubwira iby'iyo baruwa nyine, iby'iryo tangazo baherutse gusohora ejo tariki ya 31 z'ukuno kwezi gushize kwa karindwi. Gustave Mbonyumutwa abantu n'utwumva. nabonye yakomeje kugira ikibazo cya tekinike, araza kongera akavaho.
ku buryo twaba dukomeje hanyuma yaza kuboneka neza neza nkabikumenyesha. Ndabona asa n'ugarutse muri studio, reka numve niba noneho amajwi ye yumvikana. Twumve niba yumvikana noneho. Bwana Gustave uratwumva noneho? Ndabumva neza. Muranyumva? Komera turakumva neza noneho. Uyoboye ikiganiro ndumva agomba kuba yakumvise nawe, ubwo namwumvise neza. Sixbert, murakoze cyane mwese nyine kubona uwo mutumire wacu abashe kugera muri studio. Bwana Gustave mbonye umutwa rero nari natangiye nubwo ibyuma bitadukundiye ngusaba gufata mikoro, ubwo wayifashe tumaze kukumva, ugasuhuza abari watwumva ndetse ugatanga n'ubutumwa bugufi ku bandi bose wifuza gusuhuza. Noneho tukabona tugatangira ikiganiro cyane cyane ko turi butangiye kuri wowe, aho nyine uza kutubwira iby'iriya baruwa nako iby'iriya tangazo Jambo ASBL, umuryango ubereye umwe mu bayobozi bakomeye, itangazo mwasohoye tariki ya 31 Nyakanga 2020, itangazo rivuga ku kirego mwatanze tariki ya 29 Mutarama 2019 mu rukiko rw'ibanze rw'Uruseri mu Bubiligi. Banze rero usuhuza abari watwumva, noneho utubwire ibikubiye muri iryo tangazo n'aho ibintu bigeze. Mu by'ukuri mwareze nde, mwamuregeye iki? Abantu bakeneye kubimenya, abatarabimenya ndifuza ko muri bibabwire. Ikindi ntuze kwibagirwa no kuvuga mu magambo makeya uriwe kuko nibwo bwa mbere ugeze kuri ino radiyo Ishakwe. Nagira ngo rero uze no kubwira abanyarwanda bari batwumva, inshuti za radiyo Ishakwe, uriwe mu magambo makeya. Ijambo ni ryawe Gustave. Murakoze. Reka mpere kuri icyo cya nyuma, ariko nyine mbanze nsuhuze abatwumva bose, namwe mbasuhuze mbashimira kuba mwanyakiriye muri studio. Mwakoze kuntegereza kuko ibyuma byari byancanze gatoya, ariko ageze aho ngaho mbona inzira yo kugira mu kiganiro. Nishimiye kuba twaganira, nishimiye kuba mwanumiye. Nitwa Gustave Mbonyumutwa, ntuye mu Bubiligi, niho nahungiye kuva 94, niho narangirije amashuri, niho nashatse, niho nubatse, niho mbaye, ariko ntangiye kumenyekana cyane mu bikorwa by'ishyirahamwe mazemo imyaka hafi 6 n'umuyoboke, hanyuma 4 ndi mu bantu riyobora ari ryo Jambo ASBL. Nkaba rero narabaye perezida wa Jambo ASBL kuva muri 2018 kugeza 2020, ubwo nasimburanwaga na Robert Mugabo w'Indekwe uri perezida wa Jambo ASBL. Kugira ngo mu kwivuga sinzi niba hari ikindi mwifuza ko navuga ku bantu basanzwe baza mu biganiro byanyu, ariko ndumva amagambo ahinnye ari uko nguko nakwivuga. Urakoze cyane rwose, ibyo birahagije. Niba ngombwa wenda turaza kugenda tukongereraho kuko turakuzi natwe. Iriya tangazo rero mwasuye yego uti nari ngiye kuba iriya tangazo mwasuye tariki ya 31 Nyakanga 2020, muvuga ku kirego mwatanze ku itariki ya 29 Mutarama 2019 mu rukiko rw'ibanze rw'Uruseri mu Bubiligi. Ni ibiki rero bikubiye muri iryo tangazo? Ni iki mwari mugamije? Mwaregaga bande? Mwabaregeraga iki? Ijambo ni ryawe rwose, bitekerereze inshuti za radiyo Ishakwe ziruzi twumva, bumve nyine icyo gikorwa twe tuzi, igikorwa mu by'ukuri tubashimira. Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane. Ko dufite akanya rero, reka ngerageze kubivuga rwose mu magambo arambuye. Ubundi Jambo ASBL ni ishyirahamwe riharanira byinshi. Mu bintu riharanira by'ingenzi harimo gushaka umubano umeze neza ushingiye ku kuri hagati y'abanyarwanda. Muri iyo gahunda rero tukaba twibanda cyane mu gushakisha ukuntu amahano yose yabaye mu Rwanda, cyane cyane muri ya myaka 90, yahabwa agaciro, yamenyekana, noneho abanyarwanda bose bababaye
turi kwita ku idini cyangwa ku mashyaka barimo, inzirakarengane zose z'abanyarwanda zabiguyemo cyangwa se zanababajwe n'ibyo byose zigahabwa agaciro ku buryo zose zitangira kwiyubaka. Muri iyo gahunda rero dukunda nyine kugerageza kuvuga ibintu ubutegetsi buriho mu Rwanda butifuza kuvuga, cyane cyane amahano yakozwe n'ingabo za FPR Inkotanyi mu nzira yabo yo gufata ubutegetsi kuva za 1994 na nyuma yaho. Muri izo gahunda rero dukora, urumva ko abari ku butegetsi babaheza nguni ntabwo babyishimira. Ukuntu babibona ni uko batwita amazina, ni uko bashaka kutwangisha, ni uko bashaka kuduteranya n'urundi rubyiruko, kubera ko nyine icyo baba bagamije kugira ngo ukuri kutamenyekana, niyo kwamenyekana kuri ntagire umuntu uguha agaciro. Babikora bate rero? Nta kundi babikora, akenshi babikora ahagaragara. Tubona hari abantu bari mu nzego z'ubutegetsi babikora cyangwa se babikangurira abandi bakabikora ahagaragara kuri murandasi, kuri interineti no ku mbuga nkoranyambaga. Bimaze hafi imyaka 4 kuko byatangiye burya muri 2016 mu gihe abanyarwanda bari batangiye nabo kujya ku mbuga nkoranyambaga. Nibwo rero ko babonaga ibikorwa bya Jambo bigenda bibona abayoboke, bigenda bibona abantu babishima, nako bazaga bagira ngo basenye isura, batangire baserereze abari muri iryo shyirahamwe. Ibyo bakorera Jambo ngira ngo namwe murabizi, si Jambo gusa bakorera, babikora n'abandi bose bishyira hamwe kugira ngo bagerageze kuvuga ibintu uko byagenze mu Rwanda no kugira ngo bafashe abanyarwanda bose kwiyunga. Izo gahunda rero bakora, ahambere hari abantu babisekaga cyangwa bisuzugura bati nta magambo, ni inyandiko, nta nyandiko zigeze zisenya. Ariko uko tugenda tubisesengura, uko tugenda tuganira n'urubyiruko rukura, nuko tubona ko ayo magambo yo kwitana amazina akomeye, yo gusigana amabara y'abicanyi, ari abantu batumva akabaro k'abandi, twasanze ari ibintu bisenya cyane umuryango nyarwanda, bisenya cyane ibikeya abanyarwanda baratangiye kugeraho byo kwiyunga koko, byo kubana. Kubera iki bisenya? kuko iyo urubyiruko rukura bakarubwira ko hari abandi bahunze u Rwanda baba hanze, ngo baba bafite ingengabitekerezo ya jenoside, baba bafite imitekerezo yo kuza kubarimbura, baba bafite imitekerezo yo guhakana ibyo baciyemo, baba bafite ibyifuzo byo kuza kubica. Urumva ko urwo rubyiruko baba barwushya, baba barushuka, baba barupakiramo urwango, ugasanga nyine rukura rwiteze kuzahangana n'urundi rubyiruko. N'urwo rubyiruko rundi rero basigaye ayo mabara y'abicanyi cyangwa se bitira iyo mitekerereze mibi cyane, narwo rukomeza kwibaza uko ibintu bigenze, rukaba rwarakara, rukaba nyine narwo rwakwifuza guhangana kubera ayo magambo. Ayo magambo rero afite uburemere, si ugupfa kuyavuga gusa ngo uracecekesha umuntu utavuga rumwe n'ibyo wifuza cyangwa se unenga ibyo ukora. Oya, ayo magambo arasenya koko, arasenya, asenya urubyiruko, asenya n'abakuze, asenyera abanyarwanda bose aho bari hose. Rero tumaze kubona ko ibintu bikaze kandi abayobozi dufite mu Rwanda babyirengagiza cyangwa se bamwe banabyogeza, twasanze ibintu tugomba kubihagurukira kugira ngo bihagarare. Kubona rero ko hari abayobozi bari mu makomisiyo yitwa ko aharanira ubwiyunge cyangwa se aharanira umubano hagati y'abanyarwanda yaracecetse, ugasanga ahubwo abayobozi bari muri ya komisiyo ishinzwe kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside ahubwo n'ibibaye yifashe iya mbere kugira ngo ayo magambo yo gusenya, amagambo yo guharabika, yo gutuka urubyiruko ariyo yakwirakwiza cyangwa se ihamagarira abandi banyarwanda cyane cyane batoya kujya muri mbene ibyo bintu. Nuko rero dufite amahirwe yo kuba mu gihugu cy'Ububiligi aho twahungiye, nabo bafite amateka atoroshye, ariko
bafite amategeko ahana mbene ibyo bintu, bafite amategeko ahana mbene ayo magambo asenya umubanirane hagati y'abantu, amagambo azana umwiryane abaturage bayo. Ibyo rero bita kurwanya imvugo zishishikariza kwangana, imvugo zo gusebanya, imvugo zitirirana ibyaha bitabaho, no gusiga isura abicanyi kandi aho ibyo bintu ntawe bishingiye. None rero wambaza uti se ni iki cyabaye, ni iki kivugwa koko ngo abantu batabikurikiye babimenye? Ntabwo byasaba ko mbibutsa ko umwaka ushize ari nako muri 2018 hashize imyaka 2 twabashatse kujya gukoresha ikiganiro mbwirwaruhame, ikiganiro mpaka ku itegeko ryagomba gusohoka no mu Bubiligi kubyerekeye icyo bita guhakana jenoside. Mu Bubiligi bashaka gutora iryo tegeko, bari basanzwe bafite itegeko rihana abahakana jenoside yakorewe abayahudi, nuko baravuga ati tugomba no gushyiraho itegeko rihana abahakana izindi jenoside zagiye ziba zikemezwa n'inkiko mpuzamahanga mu kinyejana gishize, kugira ngo ntagire abantu bazihakana. Yifuza rero kongeramo jenoside yakorewe abatutsi na jenoside yakorewe abitwa aba-Armenia. Hari muri 2018 bashaka kujya kwiga kuri iryo tegeko, nuko umushinga tumenye tuti byanze bikunze tugomba kubijyamo, kuko uko mu Rwanda bacuruza jenoside, ko bakoresha jenoside ku bintu byose bagira ngo bahangane cyangwa se bakange abandi banyarwanda, twasanze ibyo bintu tutagomba kureka ngo bizajye muri ayo mategeko y'inaha. Ubwo nahita mbabwira ko abarimo kwibaza niba ijambo cyangwa se igiye ku giti cyanjye duhakana jenoside, nahita rwose mbahumuriza, ntayo duhakana na busa, ahubwo turayemeza, ahubwo turayivuga, turanayubaha. Icyo twanga, icyo dukomeza kwanga kandi twumva twaragezeho kuko itegeko ryaje gutorwa nk'uko twababyifuzaga, ni uko haba abantu bakoresha akababaro k'abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo bajye guhangana n'abandi kuri politiki. Ni ukuvuga guhora bita umuntu wese batavuga rumwe ngo mu jenosideri, haba bashingiye cyangwa se umuntu bahoze bahangana. Siko mu Rwanda hari abavuze ati kuyoboka FPR bihanagura ibyaha byose, ni ukuvuga ko kutayoboka bikukururaho ibyaha byose. Ugasanga mbese ubu ngubu ntawe ukimenya kuko abakoze jenoside n'abatarikoze, kubera yuko uyobotse FPR ntawe kimwitirira, naho ukomeje guhangana nayo bayimwitirira. Noneho hakabaho abandi bashyashya, abandi y'abo ngabo bita abajenosideri, ngo bita abahakana jenoside, abanegationiste. Nabyo ni uko rero, ugasanga uko bituruka mu Rwanda, umuntu uyobotse FPR baramwakira akaba intore mu zindi, naho umuntu utayiyobotse ngo bamwe babita abajenosideri, abanegationiste, abandi ngo ibigarasha, abandi ngo abanzi b'igihugu. Ibyo rero twabonaga ko kugira ngo bizaze muri aya mategeko y'Ababiligi ari ibintu tudashobora kwemera. Twarageze amahirwe tugahungira hano, tukabona ubwenegihugu bw'Ababiligi. Iki ngibyo ntabwo bizadusanga hano, ko nibyo kutubuza gukora akazi kacu, kandi twumva ko turimo kubaka umuryango nyarwanda n'ejo hazaza. Doko icyo gihe tujya muri deba, tujya twandikira abadepite, twandikira umutwe w'abadepite mu nteko ishinga amategeko wari ushinzwe kwiga kuri iyo tegeko, tubabwira uko ibintu tubibona. Icyo gihe rero twanifuje ko dukoresha iki kiganiro mpaka nababwiraga, kuko niko abadepite b'inaha bakora, bari muri demokarasi. Habaye ikibazo, cyane cyane ikibazo kinakura, avuga kiba gishyushye, abantu baba bashaka kuvuga hari benshi, bajya impaka bakaganira bakageza kubona uburyo bwo kwandika itegeko rinoze kandi ritagize uwo rikandamije cyangwa ritagize uwo ribogamiye.
nuko rero batwemera ko twakoresha ikiganiro mpaka ariko tugatumira abantu bo mu Rwanda cyane cyane abashinzwe bene ayo mategeko cyangwa se kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside n'abahakana jenoside. Turabikora dutumira icyo gihe twatumiye Jean Damascene Bizimana wari umunyamabanga mukuru wa CNLG, tumira n'abandi ba ministre ngira ngo babiri ububanyi n'amahanga, ubutabera n'abandi bayobozi bakuru. Nuko babanza kutubaza hose inyandiko zirari batese ni ibiki ushaka kuganira, ni ibiki mushaka kubwira abo babiri ngo twumve niba ibyo bintu natwe twabizamo. Tubohereza dosiye twari twakoze. Muri iyo dosiye harimo akabazo gakomeye cyane, nuko twavugaga ko amahano yakozwe na FPR Inkotanyi ku nzira yayo yo gufata ubutegetsi hari bimwe bigomba kwitwa jenoside yakorewe abahutu, nk'uko ndetse hari amaraporo menshi abivuga, amapingi report, abandi n'andi maperereza yakozwe n'impuguke zikorera cyangwa se n'abandi benshi babitanga mu buhamya. Ako rero murabizi murabindusha kahise kabasaza, nuko nabivuga rwose kubera yuko ntihaciye iminsi ibiri tujye tubona ku mbuga nkoranyambaga no ku binyamakuru byandikira kuri interineti no ku mateleviziyo baragutse bati ijambo FPR bariya n'abakanyi ba jenoside n'abagasiniste kandi bakomoka no kubona bakoze jenoside kandi bafite ingengabitekerezo jenoside n'ibiki. Bavuze induru barasakuza. Icyo gihe ababiligi bayibonye cyane cyane bamwe basa nk'aho bakorana nabo ubona ko bikomeye, nuko icyo kiganiro twashaka gukoresha baragihagarika, batubuza uburenganzira bwacu nk'ababiligi kujya mu nteko ishinga amategeko navuga yacu kugira ngo tuvuge ko tubona ibintu. Ubwo mbabwiye muri makeya aho byaturutse n'uburemere biba bifite, ayo magambo aba afite kugira ngo mubyumve neza. Nyuma aho rero bagakomeza bandika kuri Facebook na Twitter, batwita ayo mazina nakubwiye, abanegationiste, abahakana jenoside, afite ingengabitekerezo ya jenoside. Ngira ngo n'ibiganiro twagiye tubona mu Rwanda avuga ngo dufite ingengabitekerezo. Mbese ya magambo umuntu asobanukiye yumva akabavuga ati bariya tuzahangana paka. N'abandi rero baza bakura batubaza tukabasobanurira bati ese koko bariya barababeshyira. None tukumva ko hari ikibazo hagati y'ibyo bavuga n'ibyo abantu bibonera. Nuko mu gihe turebe tukibazo ukuntu tuzabigenza, ko bari banze kuganira, kabizi ko hari abantu badakunda gusa kumva by'abandi byabo no guhangana. Mu gihe tukibazo ukuntu tuzabigenza kugira ngo iki kintu rwose tuzagikomeze, ko ntabwo twari kureka urwo rugamba rwo kuvugisha ukuri, nibwo haje amatora mu Bubiligi 2018 mu kwa 9 haje amatora y'abantu biyamereza kujya mu buyobozi bwa komine. Icyo gihe rero hari abanyamuryango 3 ba Jambo biyamamaje, nabwo barongera bya bigambo nakubwiraga kuri interineti, mu binyamakuru by'inaha byo mu Rwanda, Facebook, Twitter, barongera basakuza, ahubwo bajya noneho no guhamagara abo bakorana inaha kugira ngo izo nzira twashakaga kujyamo zo kwiyamamaza mu buyobozi bwa kominaha nazo bazisibe. Byarakunze kuri umwe muri bo ari we njyewe, kugira ngo barabizi aho nashakaga kwiyamamaza ishyaka ryari ryanshyigikiye bariteye ubwoba, nakundi nabivuga, navuga iti ushatse wakwiyamamaza ku giti cyawe ariko ntabwo wakwiyamamaza mu izina ry'ishyaka. Naho abandi bari mu mashyaka navuga ko yihagazeho barabihorera bariyamamaza, nubwo babonye amajwi rwose yaratangaje ku bantu bari kwiyamamaza ubwa mbere, ntabwo bashoboye gutorwa ngo babone imyanya. Urumva rero ko ibintu byari bibaye kabiri. Ayo magambo abantu baseka ariko tukabona haragira ingaruka ku bintu bibiri. Cya mbere ni umubano hagati y'abanyarwanda b'inaha. Barabizi muri Jambo harimo urubyiruko, harimo abakuze, abakuriye, ariko abenshi ni abajene n'abajenekazi bagendana n'abandi baba mu Rwanda, bavuye mu Rwanda, mbese abajene bavutse inyuma
ya za 90 batitaye ku bintu by'amoko bizi ko hari abazi bati amoko musanfu mbese iyi generation ishaka kubana gusa ariko ugasanga bene ibyo bigambo bituruka ku Rwanda bibaserereza bigatuma nabo bibaza niba koko umubano bifuza kandi bashaka kubaka bazawugeraho aho twabona kuntu baserereza n'ukuntu bituma bamwe babana bakekeranya tukavuga tuti ibintu tugomba ko dushoboye kose kugira ngo bihagarare. Ingaruka ya kabiri rero twabonaga biri kugira ni ku buzima bwacu abari mu muryango wa Jambo cyangwa se n'abandi bose hari n'abandi kuko muri Jambo gusa n'abandi Kigali yibasira yitaye mazina gasanga birabasereza mu buzima bwabo busanzwe bikagira ingaruka ku bana ku bantu bashakanye badafite nabo bari nabyo ntabwo ibintu birasenya abantu bari Kigali wenda batekereza ko ari uwo muti bafite wo kwikinga abashaka kuvugisha ukuri ariko birasenya koko bisenya umuryango nyarwanda bisenya igihugu kurusha uko undi wese yakumva ko ngo gusenya ngo no guhangana gusa bene ayo magambo arasenya kuko nkuko twayibonye nuko turavuga tuti rero kubera izo mpamvu ebyiri n'ingaruka zigira ku bantu tugomba gutanga ikirego mu nzego z'ubutabera z'inaha. Nuko rero 2019 mu kwa mbere nibwo twashoboye gupanga dosiye twayikozeho amezi menshi ngira ngo 8 cyangwa 5 n'abavoka banyuranye babona ko ibintu bifatika babona ko ibintu rwose bihuje n'amategeko mpanabyaha y'Ababiligi kujya mu rukiko rw'ibanze rw'i Buruseli dutanga ikirego baracyakira batangira iperereza ubwo hari ukwa mbere 2019. Hagati aho rero nyine byarakomezaga ku mbuga nkoranyambaga bakomeza batwita amazina abantu barabigize ndetse n'iturufu bamwe ubona rwose bisanzura wenda nuko gusenya abantu nuko gusenya umuryango nyarwanda wenda barabishaka ariko nkeka ko abenshi batumvaga uburemere bwabyo nubwo twabwiraga nta cyahindukaga. Nuko ejo bundi rero mbere yuko ibihe by'icyorezo bitangira gukomera ubwo hari kwa kabiri 2020 cyangwa mu kwa gatatu nibwo twamenye aho iperereza ryari rigeze. Iperereza ryari rwose ryari ryarateye imbere ibintu byose twaraberetse kuri Facebook na Twitter basanze ari ibintu bifatika bafite n'ukuntu bashakisha abantu bihisha inyuma y'amakonte ya baringa amazina ona ari amahimbano ariko bafite ukuntu bayahuza n'amazina nyayo noneho nabara naho bose rero bumva ko bihisha bakamenya bari inyuma kugira ngo bamenye neza abo bantu babikora kandi bakabikora mu gihe kirekire atari ko ngo umuntu gusa washutswe oya n'abantu bakora ku gihe cy'amezi cyangwa cy'imyaka bashobora kubamenya. Ejo bundi rero nibwo twamenye ko bashoboye kugaragaza urutonde rw'abantu 19 bashobora gukurikiranwa ibyaha byo guharabika kubeshyera gushishikariza urwango kwibasira no gutoteza abandi bantu babicishije ku mbuga nkoranyambaga. Amategeko y'inaha rwose biranditse birasobanutse ababikora kandi bakabikora atari inshuro imwe gusa bashobora gukurikiranwa bagahanwa kugira ngo binabere isomo n'abandi bifuza kubikora. Tangiza urubanza wavuga amwe mu mazina Gustave? Mu itangazo rwose birahari ubwo nimushobora no gushyiraho itangazo twasohoye nk'abantu baryisomere ariko muri abo 19 abo twavuze mu itangazo kuko aribo bagaragara nk'aho bari ku isonga kurusha abandi kana cyangwa se n'ubugome harimo Jean Damascene Bizimana, Tom Ndahiro, Olivier Nduhungirehe, Noel Kambanda, Alain de Stex, Tatien Ndorimana Miheto, Gunther Van Pratt, Marie Chantal Nduhungirehe, Pierre-Yves Lambert, Honoré Magorane, Cyril Wukuri, witwa Guy Bejo na Nadia Kabarira. Ibyo banditse byatumye bashobora kujya muri iryo pereza
ndetse n'ibi biracyahari ntabwo narebye muri iyi minsi niba barihutiye kubisiba ariko birahari biri muri dosiye. Tukaba twizera ko ikigomba gukurikira ubu ngubu ni uko bahamagazwa kugira ngo bajye gusobanura ayo magambo. Ubutabera rero ubugenzacyaha bukazasuzuma niba ayo magambo bavuze koko ahwanye n'ibyo byaha bihanwa amategeko ya hano mu Bubiligi. Baragira ngo ndabivuze byose nyatwamvuze byinshi, ubwo niba hari ibibazo mugira unsubize cyangwa se utundi tuntu mugira ngo mvugeho muhambaza. Ndagushimiye cyane rwose, byo kukubaza birahari ndetse n'ibyo kugira ngo udufashe kumvikanisha icyo kibazo gikomeye wagisobanuye neza cyane, ndabigushimiye. Ariko ntihari ube wenda utundi uri bwongereho. Twatangiye kino kiganiro twibaza tutese ni ubuhe buryo bwakoreshwa kugira ngo tubuze Sederi Ntutsi koreka u Rwanda. Sederi Ntutsi, iryo jambo ntabwo twarikoresheje tutabitekerejeho kuko niko ibintu bimeze. Sixbert rero twakoresheje ijambo Sederi Ntutsi kuko iyo mikorere hari aho tuyizi muri Sederi Mputu. Abo bose bavuga ngo banegura ibi bya Sederi yakomotse kuri Merende, abo bose baba binegura ariko bakora neza nk'ibyayo Sixbert. Nagira ngo rwose nshimire n'urubyiruko rwo muri ASBL jambo kuba bataremeye kugaraguzwa agati, kugaraguzwa bakavuga bati reka tujye mu butabera. Kandi wanavuze yuko ibyo byose bababwira ko ngo muri abantu b'abahakanyi, ntabwo muri abahakanyi. Ibyo nanjye mbihagazeho kuko ni ibintu twagiye tuganira, ndetse wenda Jonathan naza gufata ijambo araza kwibutsa disikuru wowe wakoze icyo gihe wari cyuri perezida wa jambo ASBL, disikuru ikomeye cyane mu kwezi kwa kabiri, sinibuka itariki neza, hari mu kwizihiza ibintu byo muri Institut Seti Sendashonga isida. Mu kwezi kwa kabiri k'umwaka ushize wakoze ijambo rikomeye, wavuze ijambo rikomeye, werekana n'ukuntu iya jenoside ari jenoside, ndetse no kuvuga ko jenoside Rwanda ari ibintu rwose bidafashe, ko ugomba kuvuga ko jenoside itakorewe abanyarwanda, yakorewe ubwoko bw'abatutsi kandi igakorwa n'abandi banyarwanda. Bityo wabivuze neza cyane, sinjye wenda kuba nabisubiramo nkaba nabivuga nabi. Twarabigushimiye, nagiye mbibwira n'abandi bose. Nagira ngo nongere mbigushimire Gustave Mbonyumutwa, iyo disikuru wakoze mu ijambo ryawe mu izina rya jambo ASBL, ijambo wafashe icyo gihe ukavuga ibintu byose birasobanutse. Wenda batwumva wenda b'ejo batazi amateka yo mu Rwanda, witwa Gustave Mbonyumutwa, uri umwuzukuru wa Mbonyumutwa, ukaba ari umuhungu wa Shingiro Mbonyumutwa, nawe ufite amateka mu Rwanda ko yabaye minisitiri muri guverinoma ya mbere ya Habyarimana, niba nibuka neza ni guverinoma ya mbere. Bityo rero ibyo byose bakaba babibaziza nkawe iyo bakugezeho nyine, n'abandi ni uko bafite base babaye abakozi ba leta, babaye abanyapolitike muri leta. Ibyo byose iyo uri umunyapolitike w'umuhutu tubivuge neza, ni icyaha. Ni nayo mpamvu nyine twavuze ko Sederi Ntutsi igiye koreka u Rwanda, ariko tukaba tutagomba kuyikundira. Nagira ngo mbere yo kugira ngo wenda rwose ibintu wabisobanuye neza, turagenda twongeraho kubera yuko ibintu biriho muri kino gihe ni amahano, kandi igihugu kirageraniwe cyane. Turaza kugera no ku bandi banyarwanda nabo bagenda bahora ko batavangura amoko, batanga mu yandi magambo, batanga abahutu, batahamagara abatutsi kwanga abahutu, kuko abatutsi ubu nibo bari ku butegetsi, n'abahutu bamwe b'ibisambo bafatanyije, nk'uko nyine ku ngoma zose zigenda zihaka bo mu bwoko n'ubu. Ku ngoma ya Merende Sederi hagiye habaho guhaka abatutsi bamwe, hakabaho guhaka kuko harimo n'ikibazo cy'uturere, hakabaho guhaka abanyenduga, babo bitaga abanyenduga bamwe
bakabakoresha ibyo bashatse, ariko mu by'ukuri n'ubu ngubu ni uko bimeze, kuko muri abo wavuze, muri ayo mazina wavuze harimo nk'izina rya Olivier Nduhungirehe. Mbese niba uri umujenosideri kubera aho uvuka Gustave, Olivier Nduhungirehe ni mwene, nubwo yari inshuti yanjye cyane magara, yari umugabo w'imfura cyane, ni mwene Jean Chrysostome Nduhungirehe, akaba yari umuminisitiri ukomeye cyane, umunyapolitiki ukomeye cyane muri kiriya gihe. Nta kibi yakoze na gitoya nk'uko na Mbonyumutwa nta kibi na gitoya yakoze. Ibyo ni ibintu nagira ngo nsabe cyane cyane Musoni araza gukurikira, ariko ndagira ngo nsabe Sixbert Musangafura, wabonye neza umuzi wa CDR, uko CDR yaje, uko yoretse u Rwanda mu by'ukuri ivuye muri Mende, ni igice cya Mende. CDR yafatanye, ntiwari kugira umupaka, byari bigoye kumenya umusederi n'umumende, uretse ko muri Mende harimo abantu mu by'ukuri bareba imbere, batanga, badashaka ivanguramoko, ariko baraganzwe, hatsinda agatsiko k'uburozi, nta burozi buba bukeya, kitwa k'abasederi koreka igihugu, Sederi Mputu muri za 90. None Sederi Ntutsi rero nayo ibi bintu iri bikora, ngira ngo turaza kugaruka no kuri Gustave, wumvise biri ari amagambo muri ya rubuga rw'intagondwa z'abatutsi, aho babwiraga Jean Paul Samputu bamumereye nabi cyane, ngo ajya mu bintu nyine ngo by'abahutu mu by'ukuri, cyangwa se byo bya Kizito ko bamugize umuhutu. Ubu ngubu nyine nta kintu umucikacumu w'umututsi, kubera ko nta rwango yerekanye ku bahutu. Urwango yarwivuye, yigeze kuba ati nigeze kurya ariko ndarwivura. Ibyo yaranabizize. Imana ikomeze kumwakira mu bayo n'uriya mutagatifu. Sixbert, ibiriho bira muri kino gihe warabibonye, ijambo ni ryawe. Ndakumva neza bwana Yozefu Ngarambe, nagira ngo nongere nsuhuze Gustave Mbonyumutwa, kandi mushimire amagambo akomeye amaze kuvuga. Nanjye nagiye mukurikirana cyane kuva yatangira kujya akora ibiganiro mbwirwaruhame, cyangwa se akagira ibintu atangaza, haba ari mu izina rya Jambo ASBL cyangwa no mu izina rye. Nza gushimishwa nuko hariho habyiruka abantu bazi ubwenge nk'ubwo namubonanye, bareba kure, kandi koko bagaragaza gukunda igihugu mu buryo bwiza, mu buryo bugamije kubaka igihugu umunyarwanda wese yakwibonamo. Icyo kintu nagira ngo ngishimangira aha ngaha. Warumbajije uti ibya Sederi uko yaje, ni ukuvuga mu magambo make. Nari nabonye na Gustave avuga ko yari afite nk'isaha imwe ahari mu kiganiro, ndibaza ko ngo tutamutindira hano wenda twakubita tubangura. Ibya Sederi koko ubundi mu Rwanda MRND imaze, ni ukuvuga mbese Habyarimana amaze gukora kudeta muri 73 agashyiraho ishyaka rukumbi ryitwaga MRND. Nyuma yaho aho intambara y'inkotanyi itangira muri 90, icyo gihe impaka muri MRND mo imbere zarazamutse ziba nyinshi cyane. Noneho abantu bo muri MRND bamwe noneho bakumva nyine muri bo hari abantu, kuko n'ubundi ishyaka rukumbi mu gihugu byo yose haba hari umunyagitugu uyobora iryo shyaka, akagenda ashyiramo abantu bavuye hirya no hino. Muri abo rero hari n'igihe n'abantu nta n'amahitamo baba bafite yo kwemera cyangwa no kwanga, ugasanga abantu barimo gusa kubera ko bagomba kubamo, cyangwa hakaboneka n'abandi batabona imbaraga zo kuvuga bati yenda ibintu tubyemeye tubivuyemo. Abo nabo bose barimo nyine muri muvuma, ni nako twavuga icyo gihe. Bikaba byari bimeze nka ruhurura, mbese abantu bose bari barimo, kuko mbere byatangiye ari ishyaka umunyarwanda wese avuka arimo, witwa umunyarwanda wese akaba arimo, yabishaka atabishaka. Nyuma noneho amashyaka yandi aziye, icyo gihe noneho MRND koko igira abantu bayigumamo, hagira n'abandi bajya mu yandi mashyaka ya politiki yaratangiye, n'abandi bahitamo ndetse no kwifata. Icyo gihe rero mu ntambara, disikuru y'ubuhezanguni bwo kwanga abatutsi yari ikomeye cyane. Iyo disikuru kandi uko yagendaga izamuka, ni nako wasangaga
ni nako wasangaga mbese n'umwuka mubi ugenda uzamuka hagati y'amoko mu banyarwanda, cyane cyane abahutu hirya no hino mu gihugu bigishwa ko umututsi ari umwanzi, ko bagomba kumurwanya bose. noneho icyo gihe abazamuraga ijwi cyane baza kuvuga bati emerenide ntabwo irengera inyungu z'abahutu ku buryo buhagije, ibyiza ni uko dukora ishyaka ryacu, ngo biyitaga ngo abarepubulike, ngo abantu baharanira repubulika. noneho repubulika nyine bayihindura mputu, bati twe twishyize hamwe nk'abantu baharanira repubulika kugira ngo ibyo emerenide zidatinyuka twebwe tujye tubivuga ku mugaragaro. nguko uko sederi yavutse, ikaba yari igamije mu by'ukuri mu byo yavugaga, ndavuga mu ndirimbo zayo no mu byo yigishaga abantu bumvaga, ivuga iti ikibazo cy'abatutsi, umututsi n'umwanzi, tugomba mbese guhangana nawe kugeza igihe azatsindirwa kandi tukagarura ishema ry'abahutu. ahanini nibyo ngibyo bumvaga batindaho cyane. nyine iyo niyo sederi mputu yari igamije kwigisha abantu mu bwoko bw'abahutu kwanga abatutsi. noneho ugasanga icyo gihe hari bamwe mu bantu b'abatutsi basaga naho mu rwiyerurutso babishyigikira kugira ngo buke kabiri, ariko mu by'ukuri abahutu bavugaga bati ibyo ngibyo muragatsindwa, ibyo ntaho byabaye mu Rwanda, muramenye nimureke kuvangura abanyarwanda. abo nabo bitwaga abanzi b'igihugu, bakitwa inyangarwanda, ku buryo ndetse n'indege Habyarimana imaze guhanurwa bari mu bantu ba mbere bishwe. abahutu barwanyaga za emerenide sederi bari mu bantu ba mbere bishwe Habyarimana akimara kwicwa, kuko bafatwaga nyine nk'abanzi b'igihugu. nanibutsa kandi ko abahutu nanone bagaragazaga ko ibyakorwaga batabyemeraga, ibyitoteza ko batabyemeraga. abo ngabo nanone bafashwe ku bwinshi mu gihe cy'ibyitso muri 1990 intambara ikimara gutangira. numvaga mu ncamake icyo navuga kuri iyo sederi mputu ari icyo ngicyo, nkanahamya ko ibitekerezo turiho tugenda tubona muri iki gihe nk'uko tuza kubigeraho, ibi bitekerezo bigenda bivugwa bigaragaza ubuhezanguni bukomeye cyane bukorwa n'abantu bo mu bwoko bw'abatutsi, bagamije gushyira icyasha ku muntu wese w'umuhutu cyangwa se n'umututsi uvugana n'umuhutu cyangwa n'umututsi ubana n'umuhutu. nabyo nyine ntaho bitaniye na bya bindi bya sederi. nk'uko natwe hari abahutu tuzi b'abahezanguni tukavuga tuti ni abasederi, aha naho abo batutsi nyine bafite iyo myifatire nabo ni abahezanguni, nabo ni sederi mu by'ukuri. ugasanga rero sederi aho bigeze ubu ngubu ntabwo ifite ubwoko. habaye sederi mputu n'ubu iracyahari, kuko niyo ukurikiye no mu biganiro bimwe na bimwe abantu bo mu bwoko bw'abahutu bamwe na bamwe bagenda bavuga, bagenda bakoresha hirya no hino imvugo n'imitekerereze n'imyemerere n'iyo ngengabitekerezo nyine y'ubuhezanguni uracyayumva. kimwe n'uko ubwo buhezanguni mu batutsi buriho bugenda buzamuka, ugasanga ndetse bukataje cyane. noneho ugasanga nk'abantu bitwaga inyangarwanda mu gihe inkotanyi zari zimaze gutera, noneho ugasanga batotezwa bitwa inyangarwanda kubera ko bakomoka mu bwoko bw'abatutsi, nabo noneho ugasanga ahubwo ubu ngubu bariho barita abandi bantu nabo inyangarwanda. ugasanga wa mugana amateka agenda yisubiramo. ariko nanone ikindi navuga nagira ngo nanabaze Gustave, kuko twagize imana tukaba tumufite muri iki kiganiro, yakurikiye ibyabaye mu Rwanda muri za 51 muri za 61 muri icyo gihe, ukuntu hari impirimbanyi z'abahutu cyane cyane izo zahagurutse zivuga ziti hagomba kuba impinduramatwara muri iki gihugu, noneho abanyarwanda twese tukagira uburenganzira bungana ku gihugu cyacu. aribyo byaje kuvamo revolisiyo muri 59. n'ubwo iyo revolisiyo igezeho nayo ubwayo ibyo yaharaniraga ikaba ari ubwayo, ndetse izo mpirimbanyi zikaba ari nazo zibitatira, bityo revolisiyo igapfuba ntigere ku byo mu by'ukuri abantu bifuzaga byo kugira ngo habeho igihugu, haharanirwe igihugu giha amahirwe angana abana b'igihugu, kikarengera abana b'igihugu mu buryo bumwe, aho kugira ngo habe ivangura. ingorane rero zabaye nuko izo mpirimbanyi nazo ubwazo zagize intege nkeya nyuma yo gutsinda, nyine bagatsindira iyo revolisiyo, bagize intege nkeya ku buryo nabo ivangura ryabarushije imbaraga, batonesha abahutu, batoteza abatutsi.
ariko icyo ngira mbaze Gustave ni uko kiriya gihe koko ndumva yaragiye abisoma kuko kiriya gihe yaratabaho yarabisomye yuko ingoma ya cyami icyo gihe abo bantu bose kuvuga bavuga bati ibintu bigomba guhinduka cyangwa se abaharaniraga n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu cyangwa uburenganzira bwa buri wese baratotejwe bati n'abanzi b'igihugu n'abanzi b'umwami ni inyangarwanda ni abagome ni ibivume ndetse baranishwe n'abishwe icyo gihe abandi hari n'abandi bagize ubwoba babivamo bavuga bati ntitwakomeza guharanira ibi bintu kandi umwami yahagurutse bigaragara ko bazatwica bakatumara hari abagize ubwoba barareka bivamo baricecekera ndetse abandi bajya noneho mu ishyaka ryari rimaze gutangizwa n'umwami ishyaka rya runari kugira ngo nibura barebe ko bwacya kabiri ngo barebe ko iyo ngoma itabahitana. Ndabaza Gustave, iri totezwa mwagiye mukorerwa ntabwo byabaciye intege, nta uko mwatangiye uko mwahagurutse muracyakomeza muvuga muti tuzakomeza guharanira ibyo twemera kugeza ku ndunduro, cyangwa hari abagiye bacika intege bavuga bati ntabwo dushaka ibi bintu bizatuzanira ibibazo nidukomeza kubikora? Nta ngorane nk'izo mwahuye nazo? Urakoze, reka yarize kugusubiza mbere kuri icyo cya nyuma, ariko hari n'utundi ndibuze kuvugaho ko mwavuze ibintu byinshi byiza nkunda kandi nifuza kugira icyo mbivugaho. Ku byerekeye gucika intege, ahubwo nakubwira ko ibintu turimo ni ibintu umuntu adashobora kuvamo kubera yuko turi kwirenganura, turi kwirwanaho, turi no kurwana ku bandi bantu barenganye ndetse bamwe badafite imbaraga zo kwivugira. Ibintu twemera hari abantu benshi cyane batubwira ku ruhande, batubwira baduhamagaye yuko nabo ari byo bakwifuza gukora ariko kubera impamvu zabo batabishoboye. Ntabwo rero wacika intege ubona ko cya mbere ibyo ukora ari ukuri, ibyo ukora byubaka, kandi ibyo ukora atari nawe gusa ubikorera. Yego twebwe dufite ibyo tubona tugomba kwivanaho nyine ibyo bintu batwita, ariko iyo urebye usanga ikiduhangayikishije ari umubano hagati y'abana bacu n'abandi banyarwanda. Mvuga abana bacu nyine ni abana, kugira abana batoya tubona bari gukura, tukabona iyo bahuye n'abandi b'urungano rwabo, Abahutu, Abatutsi, Abazungu, Abashinwa, ibyo ngibyo ntabwo baba babyitayeho. Wareba ukuntu bameze ukavuga uti ibibazo dufite tugomba kubikemura ubu ngubu, bakazakura babona u Rwanda rutakibifite. Bise binambabaza kuko wavuze ibyabaye muri 60, nkaba ndi kubara ko hashize imyaka 60, s'il vous plaît, imyaka 60 abanyarwanda muri ibyo ibibazo bikurukana generation ku yindi, none ugasanga nta bari bicara bavuga bati ubu ngubu it's enough, tugomba gukora ibintu kugira ngo abana bacu abazadukurikira batazaza bahura nabyo. Ahubwo ugasanga abandi barimo gutoza urubyiruko ngo kuzahangana n'abandi mpaka ngo no, rwose ibyo si byo. Ntabwo umuntu ukunda u Rwanda, ukunda abanyarwanda yaba akora inzira, yaba ari gushushanya inzira z'abana ngo bazahangana mu myaka 10-15 cyangwa se na nyuma aho yaranapfuye. Imbaraga zacu tuzikura mu kuri twabonye, mu twabwiwe, kandi tukagira n'amahirwe yo kuvugana n'abanyarwanda baciye mu nzira nyinshi. Kuba namwe tuganira, kuba nagize amahirwe yo kuganira na Dr. Rudasingwa, kuba nagize amahirwe no kuganira n'abandi mbese bamwe baba mu Rwanda, banaba no mu Rwanda, bituma tumenya ko iyi nzira turimo ari inzira izahuza abanyarwanda. Icyo gihe rero ntabwo ushobora gucika intege. None wanatekereza ko ari byo wifuriza abanyarwanda b'ejo hazaza, byanze bikunze urakomeza, ahubwo bariya babona ko twirwanaho bakavuga ati tuzajya twikomeza kurushaho kubatoteza cyangwa kubakanda cyangwa se tudushushanya imirongo itukura, barumva se bizagenda bite? Ibintu bidashobora guhagarara.
bakwitira ibintu nka biriya biremereye ngo byo kwanga abanyarwanda, byo kwanga abatutsi, ngo kwanga abahutu ukabyemera? Ntibishoboka, nta muntu wabyemera. nabo rero bashyire mu gaciro babone ko ari ibintu bidashobora kurangira, dushaka kandi mayira yo kubikemura kandi irahari. nko kubwo nagira ngo musubize rwose kubyerekeye byo gucika intege ntibishoboka, ahubwo abantu bariyongera, kandi murabizi ko twe tuba turi mu nzira y'amahoro, nta nzira y'imirwano tuba turimo. iyo nzira yo ntishobora gucika intege, ntishobora gutenguha rwose, ntishobora no kuba bayikanga, kuko ni inzira ikeye, ni inzira imeze neza. noneho hari utundi tuntu mwavuze kare nifuza kugira ngo ngarukeho vuba vuba. Wibukije ko wenda mu byo baba batuziza cyangwa se ngiye ku giti cyanjye banziza ngo ndi umwuzukuru wa Mbonyumutwa Dominiko, nkaba n'umuhungu wa Shingiro Mbonyumutwa. ibyo ndakeka atari nabyo by'ingenzi rwose. Abanyarwanda bakunda ibintu nyine by'amazina, bakunda ibintu ngo kanaka, ariko ibi ngibi ntabwo ari cyo kibazo. Ikimenyimenyi ni uko mu Rwanda mu butegetsi budutoteza harimo abana nabo bafite amazina y'abantu bari mu butegetsi bwa mbere, cyangwa se n'ubwa Habyarimana, bwa Kayibanda, cyangwa se n'ubwa Mbonyumutwa barahari, ndetse n'abari baburimo ubwabo barahari, ku buryo kuba wari mu butegetsi kera cyangwa se ukomoka ku muntu wari mu butegetsi si cyo kibazo. Ikibazo niyo utavuga rumwe n'ishyaka ririho, n'ishyaka njye mbona ko rifite ubwoba, kuko riba rizi yuko umuntu wese utavuga rumwe nkaryo abantu bashobora kumwumvira, abantu bakaba batangira kubabaza koko ibyo bakoze. nuko ko ngako njye numva ko niko bavuga, niko bakoresha, bakabona gafitiye induru, kaza gafite urusaku, ariko mu rukiko nta nubwo ari cyo kibazo. Ikibazo gikomeye ni ukwitirira abandi ingengabitekerezo ya jenoside. Cyo cya mbere, iyo umuntu witirira ingengabitekerezo ya jenoside, uwo mwese umwicaye wo mu rwego rwo hejuru, umwese umuntu ushobora kuza akifuza kwibasira abantu babaziza ubwoko bwabo, bakabarimbura bose kugeza ku mpinja. Reka nta muntu wo kubyemera n'umwe. Ikiro kirakomeye cyane, nta muntu wakiyanganira. Cya kabiri ni kimwe cy'undi twavuze kare cy'abahakana jenoside. Kuko nubwo wenda wavuga isi guhakana ikintu, ikibazo kiriho hari n'ikibazo nyine cyo guhakana akababara abantu baciyemo, nacyo rero ni ikintu umuntu atakwemera, atari nabyo. ahubwo abayihakana jenoside ugasanga bari aho ngaho barituramiye, nawo ngo umuntu utavuga rumwe na FPR ngo nibo bagiye gusereza ngo ahakana jenoside. Icyo nacyo ni ikintu ubundi twese dukwiye guhagurukira, ntihakagire umuntu ukoresha akababaro k'abandi, yaba jenoside yaba ubundi bwicanyi, wabijyana mu nyungu za politiki. Ikibazo rero ni uko bigeze n'iryo turufu bakoresha, ariko biteranya abantu, basanga ndetse hari n'abaresikape benshi batakibyumvamo. Nagira ngo ngaruke gatoya kuri icyo kintu wavuze kare, impamvu baduserereza oya ntabwo ari ibibazo, ntabwo ari kuba tugira abo dukomokaho, ya nuko ibyo duharanira, ibyo tuvuga kandi tugashobora kubyerekana mu buryo bifatika, mu buryo bafite ibimenyetso, abantu bakabyumva bakabyemera, kugira ngo nicyo batinya. Ikindi urakoze cyane yego akandi gato nifuza kugaruka ko maze kanasubiza ijambo, ni hariya mwatangiye muvuga ko turi kuganira kuri Sederi Ntutsi. Ntabwo nari mpari mutangira, ariko nari mfite akabazo gatoya. Burya se ikibazo murabona kikiri mu moko, ku buryo umuntu yavuga Sederi Ntutsi na Sederi Ntutu, cyangwa ikibazo ahubwo kiri mu butegetsi? Ko ngiye icyo mbibona ni uko iyo uko nabize kare, nguyu uyobotse FPR, ubwoko mbona butari na ngombwa, mbese n'ibyaha umuntu yaba arakoze n'ibigize umuntu yabakoze ntabwo bakibibara, bareba gusa uyobotse ishyaka. Nkaba ndibaza rero niba koko umuntu yavuga ko ubu ngubu muri 2020 ikibazo cyacu cy'abanyarwanda kikiri mu moko, cyangwa ahubwo kiri mu butegetsi ushaka kwigundira ubutegetsi kandi bukabukora bufite ubwoba kugeza aho nyine butoteza bukica abanyarwanda. Nako kabazo nari mfite.
urakoze cyane Gustave, mu by'ukuri hari ibyo yavuze ati ikibazo si uko tufite ba data bitwa gutya babaye mu butegetsi, ati mu by'ukuri ati ikibazo ni ukubera ibyo dukora, natwe niko tubibona mu by'ukuri. Ikibazo ni ibyo mukora byiza cyifuza kuko ari abantu badakunda ibyiza by'abanyarwanda by'u Rwanda, noneho bakitwaza nyine ayo mazina mufite, kandi nayo mu by'ukuri adafite ibibazo, atagombye kugira ibibazo, bakayakoresha uko bashaka nyine mu rwego rwo kugira ngo babacecekeshe, babuze gukora ibintu byo kuvugisha ukuri, gushaka ukuri no gushakira icyiza abanyarwanda. Aho turabyumvikanaho cyane. Ikindi cyo wari uvuze uti ikibazo cy'amoko si cyo kibazo, aho ni ukuri, nk'uko muri za 1994 kitari cyo kibazo, ariko ingoma y'agatsiko yari ifite ubwoba, wigeze kuvuga ko iyi ngiyi ifite ubwoba kuko irabufite, n'iy'agatsiko y'icyo gihe ya MNDCD yari ifite ubwoba nayo. Icyo kibazo kitari ikibazo, yakigize ikibazo, ndetse ababyanze bakicwa, kugeza igihe noneho aho bamaze, kuko bari bafite imbaraga za gisirikare, bagiye ku mugambi wo kurimbura. N'ubu rero icyo kibazo uvuga ko atari ikibazo cy'amoko, bariho barakigira ikibazo, kandi uwanze kukibonamo ikibazo bakamugirira nabi. Aha twatanze urugero rwa Samputu, twatanze urugero rwa Kizito wabizize. Jonathan Musonera muri biriya bihe bya sederi yari itaravuka ngo yitwe sederi, ariko yari iriho mu by'ukuri uko wahagiraniye ingorane bituma bakuziza icyuri cyo uko wavutse. Utanabizi icyo kibazo cy'amoko ntabwo wari ukizi, wagiye uganiriza, wagiye uvuga ko wari ufite inshuti yawe Lazaro y'umuhutu, bagira gutya bamuhagurutsa ngo ubwoko, nawe ugahagurukana nawe nyine uvuga ko uri umuhutu utazi n'iby'amoko, kugeza igihe bya guterera ibibazo. Ibyo ntabwo ari byo turi bugarukeho, turagaruka ku ngaruka zabyo zatumye warakubiswe, nabyo ntituri bitindeho cyane. Abo ingoma y'agatsiko ya Habyarimana baragukubita, bakugira intere, ujya kwivuza, noneho urangije uvuga uti bya bindi bambwira ni ibiki, usanga n'inkotanyi nazo uzirebye usanga urareba uvuga uti mpungiye ubwayi mu kigunda, nabyo wagiye bivuga Jonathan. Ntabwo ayo mateka yo turi bugarukeho, turagira ngo nyine urebe icyo wavuga kuri kino kibazo cya Jambo SBL. N'ikibazo kindi abantu bose banga ririya vangura ry'amoko bariho bahura nacyo, harimo kwicwa nka Kizito, harimo gutotezwa nka Bakarasira Aimable na ba Samputu Jean Paul. Ijambo ni ryawe Jonathan. Murakoze muvandimwe Joseph, muranyumva neza? Turakumva neza Jonathan. Urakoze kumpa ijambo. Reka nshimire umuvandimwe Gustave wabashije kuza kudufasha no gusobanura neza aya macakubiri ya FPR n'urwango yabasutseho rwo kubatoteza ikoresheje imbuga nkoranyambaga, ikoresheje bamwe mu babirigi bari mu Bubiligi aho batuye, ikoresheje za ruswa n'ibindi, kubitirira amazina mu buryo buteye isoni. Icyo nshaka kugira ngo ngarukeho hano mu by'ukuri kitanatangaje ni uko ibi kwita amazina cyangwa se gutoteza abatavuga rumwe n'ubutegetsi buba buriho ntabwo ari iby'ubu ngubu gusa, cyangwa ibyatotejwe kuri Jambo. Ni ibintu biri mu mateka. Tunafatiye kuri iyi ngingo ya mbere, aho twavuze aho ingoma zo mu Rwanda uko zagiye zisimburana zagaragaje ukudafata isomo ku mateka y'izazibanjirije, uko udutsiko tugize izo ngoma twagiye duhindura igihugu isibaniro ry'urwango rushingiye ku bwoko, ko abanyarwanda banze amahano yatwo bagatotezwa bikomeye. Iyi ngingo ni ingingo ikomeye.
muribuka ko kuva kera abahunze muri za 59 no mu bitero byakurikiyeho mu gihe cy'inyenzi, amazina bitaga abo batutsi bahunze inkotanyi zitera, muribuka inyenzi, inkotanyi, udusimba, utuntu dufite imirizo, ibintu by'amazina ateye isoni mu buryo mu by'ukuri usanga abanyarwanda tutajya twiga cyangwa se ngo tugire amasomo ku mateka yatubanjirije, ugasanga buri gihe turi mu bibazo bisa n'iby'ubutegetsi buba bwaravuyeho kandi bukavaho busize bumennye amaraso. Ayo maraso ntatubere ibyigisho byo gusohoka mu kintu cy'ubwoko. Aha ngaha ndanagira ngo rwose nerekane ko ubwoko bwacu ntabwo ari ikibazo mu by'ukuri. Ikibazo ni udutsiko tuba dufite ubutegetsi, dufite umutegetsi uturuka mu bwoko runaka akagerageza gushingira imbaraga ku butegetsi bwe akoresheje ubwo bwoko. Nkunda kubivuga kenshi uko abanyarwanda mu by'ukuri majority bari mu gihugu ni abaturage bakennye, abafite imibereho ni udutsiko dutoya. Utwo dutsiko dutoya twihariye ubutunzi bw'igihugu dusahura, nitwo dukoresha wa mubare munini w'abanyarwanda bishwe n'inzara bakoresheje cya kintu cy'ubwoko, bakabiba urwo rwango rwo kwita aya mazina nk'ayo bise urubyiruko rwo muri Jambo cyangwa se na uyu muryango wa Jambo, kugira ngo babibe urwango hagati y'amoko. Kubera iki? Kubera ko Jambo bayitirira ko ari association ari agatsiko k'abana b'abahutu, uretse ko banabeshya ntazi n'icyo bapimisha ubwoko bw'abahutu n'abatutsi muri Jambo. Ariko mu by'ukuri ikiba kigaragara si n'icyo ngicyo gifite uburemere, ahubwo ni ibitekerezo bya Jambo byo kutemera kuniganwa ijambo cyangwa se kugushyira mu mugozi ngo nkurikira, bakagukurura nk'ihene. Ibyo rero nanabishimire Jambo ko yabyanze ikanaharanira uburenganzira bwayo. Ikindi kigaragara mu by'ukuri ni uko amateka ya FPR-DMI abantu bakwiye kuyamenya neza, kuko uru rwango ntabwo ari urwango rw'uko bafashe igihugu muri 1994. Ni urwango mu by'ukuri bahunganye cyangwa se bahungukanye, kuko ni urwango badushyizeho turi mu gisirikare. Ibi nagiye mbivuga inshuro nyinshi. Abantu bakwiye kubimenya, bakamenya neza uwo bahanganye nawe uko ateye n'uwo ari we. Byonyine murebe uburyo abantu bagiye bitwa muri 1990, ari abana bajyaga mu gisirikare, ari abaturage aho twarwaniraga, uburyo bakoreshaga mu kwica. Abadukurikira rero bakunze gukurikira n'ibi biganiro babona n'iri totezwa rya Jambo, mu by'ukuri nta kindi rishingiyeho uretse urwango rw'uko Jambo yanze kuyoboka ngo bayikoreshe uko bashaka. Ari naho rero noneho bagarura cya kintu cy'iturufu y'ubwoko kugira ngo babashe uburyo bwo kwandagaza Jambo. Kandi ikindi kiba kigamijwe nuko bagize Jambo n'abayikunda bacika intege, bagira ubwoba kugira ngo bo gukomeza urwo rugamba biyemeje rwo kunga abanyarwanda no gushyira hamwe n'abandi. Nkaba nshimira Jambo cyane ko nayo yanze igahangana ndetse ikagerageza no gukurikira
mu bijyanye n'amategeko uburyo bakwiye kurengerwa n'amategeko y'ibihugu bahungiyemo cyane cyane nk'Ububiligi, ari naho batanze ikirego. Ibi ngibi ntabwo mu by'ukuri binezeza kariya gatsiko ka FPR-DMI. Yumva ibonye uburyo yabarimbura, ibonye uburyo yabamara. Ikindi ni uko abari imbere mu gihugu mu by'ukuri tuvugana n'abantu benshi batandukanye, baba ari abacikacumu ba jenoside yakorewe abatutsi, baba ari abasirikare, baba ari n'abategetsi bari muri buriya butegetsi bwa FPR-DMI Kagame. Nuko mu by'ukuri inkota bari ku gakanu, ariko ntabwo bemera ayo macakubiri. Ni byiza ahubwo ko ijambo ikomeza imbaraga ikagerageza kurenga aya macakubiri ashingiye ku bwoko, bakabasha gufatanya n'abafite inzira yo kunga abanyarwanda mu gusobanura ukuri ku mahano yabaye. Ikintu kibabaza cyane kinateye ubwoba ni uko mu by'ukuri uretse n'abafite ubutegetsi ubu ngubu n'abari mu buhunzi, mu by'ukuri aya masomo ntacyo yatwigishije, ku buryo iyo urebye abarwanya kariya gatsiko ka FPR-DMI katabona mu by'ukuri imitego iri imbere yako, cyangwa se bakagerageza kuvuga ngo ntacyo bitwaye, noneho mureke tugendere mu gihururu, kandi icyo gihururu nicyo cyatugejeje ku kaga ka jenoside. Yozefu wigeze kumbaza uvuga imibereho nabayemo n'icyatumye nyoboka inkotanyi. Naziyobotse kubera ibibazo wagiye usobanura, ariko nzigezemo nasanze zifite ubugome burenze ubwabo nari impunzi. Ubwicanyi bagiye bakora, torotire bakoreraga abana b'abatutsi bavaga mu Rwanda basanga, ukageza aho wibaza utese aba bantu badukorera ibi bintu biteye bitya, ko mu gihugu ariho hari benshi, nibahagera bizagenda bite? Abana b'abahutu bo bazaga bitwaga batari bagera no muri training wing. Ibyo bintu byose byari bikwiye kutubera amasomo. Uburyo icyo gisirikare cyari cyubakiye ku rwango mu by'ukuri rushingiye ku bwoko. Nshaka no kuza kugarukaho aho Gustave wenda yaravuze ko ese koko ikibazo cy'amoko cyaba ari cyo kibazo abanyarwanda bafite, cyangwa se ni ikibazo cy'abashaka kwikubira ubutegetsi bakoresheje urwo rwango rushingiye ku bwoko. Ndemeranwa nawe kuko ntabwo mu by'ukuri ikibazo dufite ari ikibazo cy'ubwoko. Ikibazo dufite ni ikibazo cy'ababukoresha, bakabukoresha kubiba urwo rwango, gukoresha amacakubiri ashingiye kuri ubwo bwoko, cyane ko abenshi babibonamo inyungu. Harimo abibwira ko nk'ubu muri iki gihe cy'abatutsi bayobowe na Kagame, hari abibwira ko ubutegetsi bw'abatutsi nubwo Kagame abica, nubwo agira gute, ariko baravuga bati ntabwo aragera kuri jenoside abahutu badukoreye. Icyo nacyo kikaba ikibazo, kuko jenoside yakorewe abatutsi ishaka kwitirirwa ubwoko, cyangwa se FPR-DMI yayigize intwaro yo gukubitisha buri muhutu wese. Bivuze ko uvuze ko jenoside yabaye akagerekaho ko FPR nayo yakoze jenoside ku bahutu, ibyo biba bibaye ikibazo gikomeye cyane, cyane cyane iyo noneho bivuzwe n'umuhutu ugaragaza ko ako kababaro gakwiye kujya ahabona,
abantu bagahabwa uburenganzira bungana. Ibyo tubibona hehe? Hano muri opozisiyo, aho ubona abantu badashobora kwibukira hamwe, ugasanga hari udutsiko tw'abatutsi tugitekereza nk'uko Kigali itekereza, hari udutsiko tw'abahutu tugitekereza nk'uko MRND na CDR byatekerezaga muri 1994, ugasanga mu by'ukuri no muri ayo mashyaka ya opozisiyo icyo kibazo kirimo. Uyu munsi wa none ntabwo twakabaye tukijya impaka z'uburyo bwo kwibukira hamwe. Mbona ahubwo icyo ijambo ikwiye gukora ifatanije na bamwe mu bo bifuza ko bakorana bafite umurongo umwe wo kunga abanyarwanda, ko dukwiye guhaguruka mu by'ukuri tukarwanya ibi bintu, cyane cyane ibiri muri opozisiyo. Aya mateka yose tubona ubu ngubu muri iyi leta ya FPR-DMI byubatswe n'agatsiko ka DMI. Agatsiko ka DMI ni agatsiko kubatswe na Kagame, akubaka ashingiye kuba bakoranaga mu gihe bari muri Uganda. Twigeze gutanga ibiganiro uburyo bishe abahutu muri Ruwero, cyane cyane bari abahutu b'abarundi n'abanyarwanda. Ayo ni amateka maremare abantu bakwiye kumenya. Aka gatsiko kavuze inshuro nyinshi gakuriwe na Kagame, Kayumba, Kabarebe, Nziza, abo ni abari bagize DMI. Steven Barinda, Rwahama, noneho hakaza n'abariya ba Samukaka, ba Karenzi Karake, ba Dani Munyuza, ba Gasana Rurayi, n'abandi uko twagiye tubatondeka. Urwo rwango bafite n'urwango rukomeye cyane. Noneho akaga dufite ubu ngubu dukwiye gufunguriraho amaso tukareba. Dukwiye gufungurira amaso ku bantu barwanya FPR-DMI. Imikorere yacu niyo yonyine ikwiye guhinduka, twamara guhinduka tugahindura ibitagenda muri kiriya gihe. Kuko niba dukora ibimeze nk'ibyo FPR-DMI ikora mu gihugu, igashaka no kuza kubikorera hanze, tukaba tutari twagira imyumvire y'uko umuntu akwiye guhabwa agaciro k'umuntu, tudashingiye ku bwoko cyangwa ku karere kwa haturuka, tudashingiye ku kinyoma. Niba umuntu ari umwicanyi tukerekana ko ari umwicanyi, ntibibe ko uhunze ava mu Rwanda yarisha abantu, yarayoboye ibitero byo kwica abantu, yarakoze ubwicanyi ndengakamere bivugwa mu maraporo atandukanye, biba ngombwa ko uwo muntu tumugira umwami wo kutuyobora, ngo kubera ko yahunze Kagame. Aho ndahera ku rugero rwa Kayumba Nyamwasa, ndahera ku rugero rw'abantu benshi batandukanye bazi neza ubwicanyi bwakorewe abahutu, ukorewe wari ubuyoboye. Ikindi kigaragara ni uko no muri ibi bihe bamuhaye amafaranga, abakoze ibintu byose yashoboye no kwicisha abandi bantu, ari abari mu mashyamba ya Kongo, ari abatwawe i Kigali, babasha no guteza amacakubiri hagati y'umutwe wa FDR nabo bari bafatanije. Ubu ku buryo harimo ibice bibiri, babasha guteza amacakubiri mu mashyaka, ku buryo amashyaka ya politike yari ashyize hamwe yubatse umurongo kugira ngo batabare abanyarwanda, babashije kuyacamo kabiri bakoresheje wa murongo wa FPR-DMI uko bagiye bawukoresha n'imbere mu gihugu. Nkaba mu by'ukuri nsaba yaba Gustave na bagenzi be, baba badukurikiye, niba koko dushaka guhindura ibintu, duhagarare ku kuri, kwaba kurura, kwaba kudashimishije bamwe, tuguhagarareho, tukuvuge, twerekane ibishoboka. Kuko kuvuga ngo jenoside yakorewe abahutu ntabwo bikuraho jenoside yakorewe abatutsi. Jenoside yakorewe abatutsi yarakozwe, irarangira. Ikindi, kuvuga ko jenoside yakorewe abahutu ari jenoside
ntabwo bikwiye kudutera ipfunwe kuko yakozwe n'igisirikare cya FPR. ni ibintu bigaragara mu maraporo kandi noneho ni ibintu twe twabayemo tuzi. Ntabwo tunakwiye gushingira gusa ku maraporo y'impuguke mpuzamahanga, dukwiye no gushingira ku byo twabonye. Izo nzira zose twazinyuzemo kugeza uyu munsi wa none. N'uyu munsi wa none jenoside iracyakomeza, yaba ari ku bahutu yaba ari ku batutsi mu gihugu, baricwa abandi barameneshwa. Ibyo ni amasomo dukwiye kwiga. Nsabe rwose Gustave Mbonyumutwa na bagenzi be bakomeze bahagarare ku maguru yabo, bamagana ibi bintu kandi bamagane n'uwo ari we wese uri muri opposition ushobora kurenga umurongo cyangwa se gushyigikira abicanyi bakoreye amahano abanyarwanda, baba ari abatutsi cyangwa abahutu baguye muri jenoside cyangwa baguye mu bundi bwicanyi ndengakamere. Tubwamagane, tunabamagane. Nicyo cyonyine kizabasha kudufasha kubaka umunyarwanda mushya, kubaka umunyarwanda wumva ko ari umunyarwanda, utiyumvamo ko ari umuhutu cyangwa umututsi cyangwa umutwa, ngo yumve ko ari byo byamuha agaciro kurusha kuba umuntu. Murakoze, wenda mvuze byinshi. Urakoze cyane. Oya, ntabwo uvuze byinshi, uvuze ibintu by'ingirakamaro, uvuze no ku mihigo yacu, kandi nibutse yuko uri ari uyoboye inama nshingwabikorwa ya Rwanda Truth Commission, bityo wavuze ibyo uzi, amateka yawe arivugira, ariko n'ibikorwa byo kunga abanyarwanda, gushyira imbere ukuri no kwamagana akarengane, biri mu byo waharaniye, mu byo ukomeje guharanira. Gustave rero wavuze ko ufite igihe gitoya, twongeye tugushimire ko wakomeje kwihangana ugahura n'ibyuma bitakoroheye, ndetse na ya saha imwe wari waduhaye tukaba tuyirenza, ariko ntuncike gatoya. Nagize akantu nkubaza gato cyane rwose. Twagushimiye ibikorwa ukora, ibyo wagiye ukora ku giti cyawe, ibyo wagiye ukora mu izina rya Association Jambo, wasobanuye intego zayo, ariko nagira ngo utaragenda twese uko turi hano dufatanye gushimira abantu b'intwari batamaje umusederi w'umujenosideri James Kabarebe, kuko hari yarazi ko ari habwira abatutsi gusa, ariko muri abo batutsi havamo abantu b'intwari baravuga bati ibi bintu ni amahano, reka tubishyire hanze akorwe n'isoni, kabone n'ubwo atari umuntu ushobora gukorwa n'isoni, uriya mu jenoside James Kabarebe. Dufatanye kandi gushimira abatamaje amahano ari ku rubuga rwa Sederi Ntutsi, urubuga rwitwa ngo ngira nkugire, muri iriya feri ya Jean Paul Samputu. Si umuhutu wabikoze, ni umututsi wabikoze, umututsi mu by'ukuri uharanira ukuri, uharanira ubunyarwanda, uharanira umuntu. Nagira ngo rwose muze nako mu izina ryanyu nimutabona n'umwanya wo kubashimira, nagira ngo dufatanye gushimira bose, nk'uko twanashimiye aba bajene bo muri Jambo ASBL. Twagiye tunabashimira mu bindi bihe binyuranye, ariko kuri kino kibazo cyo kutemera gukandagirwa, kabone n'ubwo bahungabanyije bikomeye nk'uko yabidusobanuriye Gustave Mbonyumutwa, ariko kutemera gukandagirwa rwose bya ibintu tubashyigikiyemo cyane. Aha ndavuga nk'ishyaka Ishakwe, ndavuga nka association Rwanda Truth Commission, kuko nayo nyirimo. Ndumva umutari bumvuguruze Jonathan na Sixbel. Mu kurangiza rero, kugira ngo rwose tukurekure wowe watwiguye rwose, ariko nubona akanya ugashaka gukomeza ikiganiro, kuko natwe mu by'ukuri turakiganisha ku musozo, nagira ngo nkwibarize, mufite imihigo, uwo muhigo wo kutemera gukandagirwa mugashyira ziriya nyangabirama, mugashyira bariya bagome, mu by'ukuri iriya Sederi Ntutsi ifatanyije n'ibisambo bimwe na bimwe, ko bose si abatutsi, harimo nk'abo wawe Vienne Duhungire n'abandi wavuze. Twe ntitujya turya indimi byose, ibintu tubivuga uko biri. Hari n'abahutu bameze nk'abanduhungire abo ngabo Olivier, cyangwa se bariya ba Mporiki,
ni amashyano nk'uko hari n'abatutsi bakoze amashyano bayakorana n'abo basederi, ibyo byabayeho nabyo. Ariko ubwo burozi, iryo shyano kurirwanya turabashyigikiye rwose abantu muri jambo wa FPR, bivuze rwose mu izina rya bagenzi banjye ahangaha. Ariko nagira ngo namwe abantu muri FPR mubaze, mufite iyo mihigo koko, imihigo hari indirimbo ndagira ngo ngarukeho, si mbere wenda niba wihuta tukurekure. Hari indirimbo yaririmbwe n'umupadiri w'umuhanga cyane, umupadiri rwose wari ufite inganzo ikomeye cyane kandi wumva ukunze u Rwanda mu ndirimbo ze zose. Izo ndirimbo murazizi, wenda ntumuzi uwo mupadiri yitwa Karoli Mudahinyuka, aherutse kwitaba Imana hashize nk'imyaka 2. Karoli Mudahinyuka muzi indirimbo yitwaga Imihigo Yacu, indirimbo benshi bazi mu izina ngo Ruzamenya Gusoma u Rwanda rw'ejo, iyo muri Ruzafata ikaramu u Rwanda rw'ejo ntawe utazi iyo ndirimbo. Hari n'izindi yaririmbye nk'indirimbo Mwana w'iwacu, niwe murabizi ngo se wakubyaye ari umwana ejo ategura, nyina nyoko wakubyaye ari umwana ejo ategura urugore. Izo ndirimbo zose murazizi, cyangwa yitwa Ijuru ry'iwacu, zari indirimbo z'ubunyarwanda z'umuntu zikomeye. Ariko ndagira ngo mbere kuri iyo y'imihigo yacu, imihigo yacu iriya nyine izwi cyane cyane abenshi bayita Ruzamenya Gusoma u Rwanda rw'ejo. Iyi mihigo yacu, Gustave Mbonyi umutware, imihigo yanyu irakomeye, turayishimye cyane. Ariko hari ibintu biri pratique ko muri iyo ntambwe yo kuvuga ngo twebwe muri elite, twebwe abantu wenda uko tumeze kose turi mu buhunzi, ibyo twakora ni ibiki? Nawe wanabivuze uti ibintu si imbunda gusa, ntitugendera ku mbunda, natwe nuko namwe nuko. Ariko hari ibintu byakorwa byinshi cyane mu buryo bukeya cyane nk'abantu nagira ngo rwose icyo kibazo nutabasha no kugisubiza ugishyire bagenzi bawe. Umuntu nk'uriya Karasira, Aimable Karasira, uriho uvuga ati bagiye kunyica, ati bagiye kubanza kunkura ku kazi ngo nicwe n'inzara. Hari ikintu nako ni iki mutakora ahubwo kugira ngo yego bashatse kujya kumwica bakamurasa bakamutera ibyuma, ibyo ntacyo mwabikoraho, ariko bamwirukanye ku kazi kugira ngo yicwe n'inzara, niki kitagombye gukorwa tukagishyira no ko twese ari mwebwe jambo FPR, natwe twese n'abandi banyarwanda bose bakunda ukuri, bakunda umunyarwanda, umunyarwanda ufite umuntu, niki kitakorwa kugira ngo abantu nk'abakarasira Aimable bazazira ibindi, bazazire wenda ifuni na biriya byo kubahotora mu buroko, ariko batazize inzara. Nagira ngo rwose ngusabe Gustave ubibwire bagenzi bawe n'abariho twumva inshuti zaragishakwe, bumva icyo kibazo. Umuntu nka Karasira Aimable niba mwirukana ku kazi kubera kuvuga ukuri, kubera ubutwari yagize, atazitwa n'inzara. Ijambo ni ryawe, wanasezera rwose tukakurekura kuko igihe kirarenze. Gustave. Murakoze cyane kumbaza. Nibyo nari nateganyije igihe kigufiya, ariko ntabwo nari kugenda ntumvise ijambo ryiza Musonera atugejejeho, nkaba rero namusuhuza cyane kuko nawe ntabwo twari duherukanye. Komera Musonera. Komera Gustave. Rwose umbajije ibibazo byinshi, ariko wenda kuri icyo ngicyo cya nyuma cyo kubaza icyo twakora, icyo abanyarwanda bari hanze bakora, ni ikibazo kitoroshye kuko bizwi neza ikigomba gukorwa. Ngira ngo ntawe utabyuka gikora kugira ngo ibintu bijye mu nzira, ku buryo twe dukeka ko hari byinshi bigomba gukorwa, buri wese akurikije situwasiyo arimo, akurikije aho aba, akurikije uko ahagaze. Ariko icyangombwa ni uko buri wese agira icyo akora. Niba hari ikintu abari hanze bose bagomba guhuriraho, ni ukuva mu magambo, ni ukuva mu biganiro bagakora ibikorwa. Murabizi ko twebwe tutemera ibikorwa byo kurasana, ko twumva ko ariyo nzira ya nyuma rwose abanyarwanda bacimo bihagije. Nuko ariko hari abandi babyemera, nta bubasha dufite bwo kubabuza. Niba bijyamo
bazabijyemo uko babyifuza. Abandi rero batifuza kujya muri izo nzira ni bashakisha ikintu bavuga bati muri uku kwezi, muri aya mezi 3, muri uyu mwaka ngiye kugikora. Hari ibintu rero byoroshye cyane, ni ugushakisha umuntu ubona akora cyangwa akora ibintu bizima wowe wakwifuza gukora ukamutera inkunga. Nuko nta mafaranga, icyo kiroroshye. Abanyarwanda ibihumbi bingahe bari hanze, niba ashaka kugira icyo yubaka ku Rwanda rw'ejo hazaza, ikintu cyoroshye ni ugutera inkunga abo abonamo ko bamuvugira ibintu, abona ko bari mu nzira nawe yakwifuza kujya. Icyo ni igikorwa cya mbere umuntu wese yakora. Icya kabiri, ariko nyine cyo kiterwa ukuntu buri wese ameze, nicyo noneho guhaguruka nawe akajya muri ibyo bikorwa, agafasha abandika kwandika, agatanga ibirego aho bagomba gutanga ibirego, akajya kureba abari mu bantu ba diplomasi, akitaba muri mitingi cyangwa se muri manifestation cyangwa se mu bindi bintu, mbese agatanga igihe cye. Donc biroroshye. Cyambere nta mafaranga, nta mikoro cyangwa se ubundi bindi bintu byose bikenerwa. Cya kabiri ni igihe, ni ukuboneka, gufasha abantu, kubasayidira, kwitabira ibyo bakora, kuza ngo bafatanye manifestation. Ibindi rero bishoboka byo ni ibintu bikorwa n'abantu bavuga ngo baba bari engagé, n'abantu baba bari ku rugamba nyine rw'ukuri. Nibi twiyemeje byo kujya mu butabera, kuko ikibazo cyacu ntabwo ari kuduharabika gusa. Ikibazo cyacu kirimo ibintu biremereye cyane, birimo umubano hagati y'Abanyarwanda. Amaherezo kirarura ubanza impamvu tugomba no kuzaba kandi ruzaba nuko uzakemura ikibazo kimwe, ukuntu Abanyarwanda bagomba kubana mu mateka y'amahano y'abagwiriye. Aho mu guhaguruka undi kubwira abafite imiryango idaharanira inyungu ndetse n'abafite amashyaka, niba bagatinye rwose kujya mu nzego z'ubutabera, cyane cyane abari mu bihugu by'abazungu, i Buraya, muri Amerika, niba hari ikintu cyabakorewe cyangwa se bahazi ko kigiye kubakorerwa, bayitange ikirego. N'ejo bazatanga iki, n'ejo bazatanga iki, bizagira ngo abantu bavuga ati Abanyarwanda bose batanga ibirego, ni iki gituma babitera, noneho kuko badufashe kubikemura. Voilà, uko basezera rero ni ibyo bitatu ntegereza kugusubiza, gufasha abari ku rugamba, utabashasha noneho ukabasanga, noneho utabasanga, noneho ukigira ku rugamba rwawe ku giti cyawe, utanga ibirego, wandika, ushaka abantu, wigisha urubyiruko. Nuko tugomba gukora, kandi tubikora dushaka kubaka n'abari mu Rwanda ndetse bazagira ngo babibone ko njye sinjya nemera ko mu Rwanda mutegetsi bwa FPR bose bameze nk'abariya birirwa batukana. Ntibishoboka. Hagombe kuba harimo abantu bazima nabo bifuza kubana neza, uko Musundira yabivuze kare. Barahari nawe ntibabona ko abari hanze bari muri iyo nzira, ndakeka ko ari ibintu byashoboka. Urakoze Gustave. Urakoze cyane. Yego. Mbere yuko Gustave agenda, nagira ngo wenda musubize kuri utwo tuntu arezinze. Ndashaka kumwereka ko rwose ibi bikorwa byose byo kuvugisha ukuri no kurwanya akarengane n'ayo macakubiri tuzabifatanya mu nzira zose zishoboka, kandi ndamwizeza ko mu gihugu imbere ari na bagenzi be, ari natwe ubwacu, abantu badushyigikiye ni benshi. Ntabwo bavuga kubera uko iriya leta iteye. Cyane cyane ndagira ngo nanamubwire ko n'impamvu ubona abacikacumu ba jenoside yakorewe Abatutsi FPRDM ibatoteza, nuko yamaze kubona ko ibyo ikoresha byose ari ibinyoma. Ikindi cya kabiri, basobanukiwe neza ko na biriya bintu byo mu nzibutso mubona bitagifite agaciro nk'uko byari bimeze mbere babeshya. Nuko banasobanukiwe neza ko amagufa y'abacu ari mu rwibutso atari Abatutsi gusa nk'uko FPRDM ibivuga, ni amagufa y'Abatutsi bishwe muri jenoside,
n'abahutu inkotanyi zagiye zica imirambo bajugunya hejuru y'imirambo, aho FPR yagiye guterura imirambo yateruye iyo mirambo yose yaba ari iy'abatutsi n'abahutu ishyira mu nzibutso hariya. Ikindi ni uko ibyobo bicukurwa, ibyinshi biracukurwa ari iby'abatutsi bishwe muri jenoside, ari iby'ab'inkotanyi zishe muri icyo gihe cya jenoside, byose bajyana mu nzibutso. Ni ukuvuga ngo dukwiye gufokasingaho ni ukureba ko twunga ubumwe nk'abanyarwanda, tukazashaka inzira y'uko wese ahabwa agaciro ko kwibuka uwe, kuko ibyo nta n'uwo dukwiye kubisaba. Ikindi narangiriza ni uko urugamba urwo ari rwo rwose, rwaba urw'amagambo, rwaba urw'imbunda, ibyo byose bigira uburyo bitegurwa n'uburyo bihagurukirwa n'uburyo bikorwa. Ntabwo ushobora guhaguruka uvuga ngo musonera ubwandi inyuma mfite ubwoba ko ari bundase mu mugongo. Ntabwo urwo rugendo warugenda ngo ugere aho ugera. Ni ngombwa ko uhaguruka wumva ko jyewe nawe ufite icyizere cy'uko nubwo ndi buguheke, nusonza ndi buguhe ku byo mfite byo kurya. Tukagira ubwo bumwe n'ubwo bucuti, nibwo buzadufasha kugira icyizere cyo kurwana uru rugamba no kumenya ngo umwanzi nindi. Igihe utari wamenya umwanzi uri imbere muri wowe, ntabwo ushobora kuzatsinda uwo urwanya uri imbere yawe hariya. Murakoze. urakoze cyane Jonathan Musonera, arakoze cyane Gustave Mbonyumutwa, murakoze mwembi gushyira ahagaragara, gutangariza abanyarwanda, kubibutsa iyo mihigo yacu. Sixbert Musangamfura, yego reka natwe turashoje. Sixbert Musangamfura nafata ijambo ry'umunota umwe gusa ryo gusoza rwose, duhite duhagarika ikiganiro, ariko fata ijambo sezereye Gustave. nagira ngo murangemere rwose, reka numve ko ikoze n'ijambo rya Musangamfura, niba ari umunota umwe nta kibazo. Yego ni umunota umwe. murakoze cyane, ndagerageza kuvuga amagambo make cyane koko, ariko akantu kamenya mpereho nubwo Musonera bisobanura, ndagira ngo nanjye nsindagire ku kibazo Gustave yigeze kubaza ati biriya byo kuvuga Cederi Ntutsi, ikibazo mwebwe yenda sindi buvuge mu magambo yavuzemo neza, ariko yavuga ati giye ikibazo cy'ubwoko ntabwo ari cyo mbona, ahubwo mbona ari ikibazo cy'ubutegetsi. Mu by'ukuri ikibazo cy'amoko mu banyarwanda kirahari, ni ikibazo gikomeye cyane umuntu atakwirengagiza. Ni ikibazo cyanamennye amaraso y'abanyarwanda, baba abatutsi, hari abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994, hari n'abatutsi bagiye bicwa kuva muri za 1959 kugeza icyo gihe, hari n'amaraso y'abahutu bishwe kuvaho FPR inkotanyi itangiriye intambara kugeza ubu ngubu. Ikibazo rero kiriho, ahubwo ikibazo si ubwoko, ikibazo n'ubukoresha kugira ngo avangure abanyarwanda, atoteze abandi banyarwanda. Nicyo kibazo, nicyo nagira ngo nsindagire. Twari twavuze ko muri iki kiganiro tuza kuganira ku kibazo nyine cy'abantu b'abahezanguni bo muri FPR bariho bagenda biyongera, kandi bagakaza bakongera n'ubukana, twerekana ukuntu Karasira yibasiwe, tuvuga ukuntu Barafinda Sekikubo Fred yibasiwe, na Samputu Jean Paul ukuntu nawe ahanganye na ka gatsiko nk'uko Joseph Ngarambe yabivuze, agatsiko k'abahezanguni b'abatutsi. Bikaba bigaragaza nyine ko ibyo bakora ntaho bitaniye n'ibyo Tugaya Cederi yakoze muri za 1990, kuva yashingwa muri 1992, ndibaza ko ari 1992, kugeza mbese jenoside yakorewe abatutsi iba. Nagira ngo rero nshimire mwese muri iki kiganiro, kandi nshimire abaduteze amatwi bose, nanashimire Joseph Ngarambe wagiteguye, nshimira n'abantu bose bashaka ko ibintu bihinduka mu Rwanda, abanyarwanda bose bakagira ubwisanzure mu gihugu cyabo, abanyarwanda bakagira uburenganzira bungana ku gihugu cyabo. Ndagira ngo kandi nshishikariza abantu bose kwamagana abantu bose bafite ibitekerezo nk'iyo ya Cederi, yaba ari Cederi Ntutsi cyangwa Cederi Mputu. Iyo myifatire bakayamagana, abantu ntibaceceke ngo buke kabiri, bagahaguruka bati iki ngiki kirazira, tugomba kucyamagana. Kandi koko ububi bwacyo turabuzi, imivu y'amaraso yatembye mu Rwanda turayizi, si ngombwa ko dutegereza ko
igihugu cyongera gutemba imivu y'amaraso. Nagira ngo nsubize ijambo Joseph Ngarambe. urakoze cyane Sixbert, mu by'ukuri wafunga studio kuri uyu munsi niwe wayoboye studio, ndanabigushimiye cyane. Wafunga studio rwose, nongere nshimire inshuti z'aradishakwe zari ziduteze amatwi. Mbere y'uko ufunga yongera ngo Gustave hari icyo yaragiye kuvuga. Sixbert yego, niba rwose afite akanya yakivuga. oya nashaka kubasezeraho gusa. Yego, nanjye twaganiriye bihagije. Nashaka kubasezeraho gusa, ariko nishimiye kuba numvise n'ijambo rya nyuma rya Sixbert naryo riranyuze. yego, kandi tuzasubire muzagarukane n'abandi muri jambo SBR. nyine iyo mihigo myiza mufitiye u Rwanda rw'ejo, tuzayiganire, kuko nayo ni imwe mu ntwaro zikomeye cyane yo kurwanya iriya sederi ntutsi ikataje mu kugerageza kongera guhura u Rwanda, kuko rwari rwaragize ibibazo bikomeye cyane, ariko barashaka kongera kurwangiza. inshuti namwe muduteze amatwi, utatuzaganira kuri iryo jambo sederi ntutsi kuko ni rishyashya. yego rwose. Joseph, mbere y'uko usoza nyihanganira gato. Ndeka nkwihanganire. Kuko iki kibazo cya Karasira Aimable na Barafinda ndetse na Samputu ni ikibazo tutabasha kugira umwanya uhagije wo kugira ngo tukivugeho, ariko ikigaragara mu by'ukuri ni uko aba bantu uko ari batatu FPR-DMI yabashinyikiye amenyo. Mwumvise ko Aimable Karasira we rwose yaranaraze, anavuga ko bamwica abantu bazagerageze kumwibuka, n'ibinashoboka bazagira n'imihanda mu gihugu bamwitirira. Nuko yamaze mu by'ukuri kwiyumvamo urupfu. Barafinda we bamwishe ahagaze, bamwicishije imiti, bamutera ibishinge buruzi, bamuteye ibishinge by'abasazi ari muzima, kugira ngo bamwice mu bwonko, bamwicire umubiri. Nawe mu by'ukuri ntawavuga ko amagara ye ari mazima, kuko bayashyizemo uburozi. Jean Paul Samputu we ni umuntu ushobora kuba akiri hanze, ariko n'amakuru amwe ko barimo kumunuganuka bakoresheje ko bazi ko ari umuntu ukunda gusenga, bareba aho bashobora guhurira, ku buryo batekereza kuba bamuha n'uburozi. Ibyo namutumyeho ko hari amakuru ahari, ubwo ngubwo nawe abe maso ko bashobora kumwica igihe icyo ari cyo cyose. Uyu Jean Paul Samputu ni umuntu wakoreye FPR-DMI kuva intambara itangiye. Bakoze fundraising zishoboka izo arizo zose, haboneka amafaranga menshi yagiye adufasha ku rugamba. Yakoreye rero FPR nk'uko twese twayikoreye, tutazi ko ari ibirura cyangwa se ari amasega. Uyu munsi wa none yibwiraga ko azaguma kugenda gahoro kuri bo, ariko ntabwo ushobora kugenda gahoro iruhande cyane. Ibyo bakoreye Kizito, ibyo bakoreye Rwigara, ibyo bakoreye umuryango wa Rwigara, ibyo bakoreye Ingabire Victoire, ibyo bakoreye Maître Ntaganda, ibyo bakoreye Mushayidi n'abandi bashobora gutondekanya. Mu by'ukuri ni ibintu tuzagarukaho mu kiganiro gitaha, kandi nkaba nasoza rwose nsaba Gustave niyongera kubona akanya azashake uburyo dufasha nanone kuri radiyo, tukagerageza kwigisha uburyo bw'ubumwe bw'abanyarwanda n'uburyo twatekereza icyo dukwiye gukora mu buryo bugendeye ukuvugisha ukuri. Murakoze, nicyo nagira ngo nsorezeho Joseph. Urakoze cyane Jonathan Musonera, arakoze Gustave, nongeye mushimire Gustave Mbonyumutwa, arakoze Sixbert Musangamfura, barakoze inshuti zaradishakwe zari zo zitwumva. Cyari ikiganiro sederi ntutsi rakataje muri FPR-DMI, nk'uko mugenzi wacu Jonathan abivuze ndetse na Gustave. Ntabwo ikiganiro tukirangize, ariko nyine igihe kirashize, reka dufunge studio
muramuke tuzagarukaho ku ngingo zimwe na zimwe tuzinononsore tuzumvikanishe uko bikwiye. Alright, mukomere ngo nawe utaha. Studio